Ndagusuhuje, ni amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Impaka za politiki hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Iran ziracyakomeje. Muri Ukraine intambara iracyari ikibazo gikomeye ku isi. Ni mu gihe ikoranabuhanga ryo kwirinda amakuru ririmo gutera imbere cyane. Imikino mpuzamahanga irakomeje muri shampiyona zigiye zitandukanye. Iyi ni Kingdom JBTV, njye nitwa Pomviva, ngwaye ikaze. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump aracyakomeje kuvuga ku bibazo by'umutekano wo mu burasirazuba bwo hagati, cyane cyane ibijyanye n'umubano wa United States ndetse na Iran. Haracyari impaka ku bihano ndetse n'ingamba za gisirikare bishobora gufatwa mu gihe amakimbirane yakomeza gukaza umurego. Mu ntambara ya Ukraine ndetse n'Uburusiya iracyakomeje, irimo gukaza umurego mu bice by'uburasirazuba bwa Ukraine, aho impande zombi zikomeje gukoresha drones ndetse n'intwaro ziremereye. Mu bukungu, sosiyete ya Intel 471 yatangaje ko urubuga rwayo rwa cyber security rwitwa Velt 471 rwatoranyijwe mu bazahatanira ibihembo bikomeye bya SC Awards byo mu mwaka wa 2026. Ahangaha ni mu rwego rwo kurwanya ubujura bwo kuri internet. Bigaragaza ko ibihugu ndetse n'ibigo byinshi ku isi biri gushyira imbaraga mu kurinda amakuru ku ikoranabuhanga, kuko ubujura bwo kuri internet bwakomeje gukaza umurego. Tugiye mu mikino, muri basketball NBA, amakipe akomeje guhatanira imyanya ya playoff mbere y'uko shampiyona isoza. Geography, abashakashatsi b'Italy bakoze ubushakashatsi ku bikoresho bishobora gufasha kugabanya umukungugu ku kwezi, ibingibi bizwi nka moon dust. Ni mu gihe abantu bazatangira kuhakorera ibikorwa byinshi by'ubushakashatsi mu kirere. Icyo ngushimira ni uko udahwema kudutega amatwi. Iyi ni Kingdom JBTV, nawe ngiye nitwa Bonviva. Ikaze ryo urarihorana. Mu biganiro binyuraho, indege z'intambara zarashwe, amato yarashwe mu gihe kitari icyanyacyo, inyamaswa z'inkazi zabayo zikomeye, impfu ziteje inkeke, harimo no kwiyahura kw'abantu. Ibi byose iyo tubishyize hamwe bihinduka uruhererekane rw'ibibazo byugarije isi muri rusange. Ibi byose ni mu kiganiro Mucyo Tubona kuri Kingdom JBTV, naho ngiye nitwa Bonviva. Ikaze ryo urarihorana.